Ibanga ni rya babiri. Murido biwe. Gerageza urukomeze rugwizirwe. Mu bantu nishimira sinzi uko duhuje turahuje. As fans, we are celebrating 2 years of Inkuru yanjye Heart Healer. Heart Healer. Ibirenze kuri ibyo ndagukunda, turagukunda, muzi aragukunda. Twese ko turi hano ku bw'urukundo. Umuntu wese wahuye nawe nta muntu ndumva kugaya. Hari abantu benshi twagiye duhura bahuye nawe bagukunda, ugerageza guca bugufi kandi n'ukuri izina ryawe ni rinini, ariko ibyo ntabwo ubyi. Turacyafite impano hano, ntabwo turasoza wikwirukanka. Muzehe nawe aravuga ati uri mwiza, uri igitego mutarutwa, ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga. Mumanu mufate mukomeze mushyemo imbaraga. Yego. Mushyemo imbaraga. Eba. Thank you so much. Sorry ni bitagasa. Imana ishoboze mbibashe kuko ibintu nabyo bigoye. Ndakide. Akaba akabonye mana. Muranyikiriza. Muranyikiriza. Ntabwo. Ikaze mu kiganiro Inkuru yanjye, ikaze muri Sande Park Jardin nziza iri hano mu mujyi wa Kigali. Thank you so much ku bantu mwakoze subscription cyangwa mwakoze subscribe kuri channel yacu Inkuru yanjye Rwema Imbabazi. No kuri thank you so much, sinzi kunabe babwira bana, ndababwira nti Imana igibaho umugisha. 2288 kuri jyewe. It's too much man, ni byinshi kuri jyewe, ariko mukomeze kugenda nyine mukora subscribe ni utarigeze ikora yikore, tugire 2300 mu minsi iri imbere. No kuri none nzaguruka njye mu kirere, sibyo? Ibintu gina hitangiye numva ari nko kwikinira, ariko Imana yabibayemo, yabijemo. Numvaga nyine ibyanjye ari kuri televiziyo Rwanda, radio Rwanda, ariko hano mwambereye umugisha. Sinzi ko nababwiye n'ubuhamya bundi, it's another story. Niyo mpamvu rero uyu munsi nzanye uyu mutipe yitwa Bwimba kugira ngo nyine namwe abahe ibyishimo. Wumva umusore ufite talent. Olivier Konerekana ukuntu yambaye neza mbere uko dutangira. Urukweto, ipantaro, ishati, icyango. Uyu si ubwa mbere mwamubonye kuri Inkuru yanjye. Ushize bankure surprise, araririmba gira gute, byari byiza cyane kandi ninakubwe ko nishimye ubyumve kimwe na mugenzi wawe Emmy. Man, it was nice, it was good, I was happy. Mu buryo nta sobanura ndetse cyane yitwa Bwimba. More than that, yitwa Bwimba akaba ari umusore ufite talent. Mbere ko tuvugana, mbere ko tuganira, hari indirimbo ye nakunze ifite ijwi ridasanzwe, ifite melodi idasanzwe, nawe mu ijwi ridasanzwe, mbere ko avuga irindi jambo iryo ryose. Ntugatakaze, twagiye yiririmba yose. Ntugatakaze umwanya wawe, urwanirira kuguma mu buzima bw'abantu udakenewe mu ahubwo haranira guha amahirwe abaza agaciro kawe mu buzima bwabo. Tujya twibesha mu gutandukanya abo dukeneye mu buzima bwacu n'abatadukwiriye, byose turabyemerewe gusa siko bitugirira umumaro. Wowe tuza witonde mu guhitamo inshuti, wowe tuza ushishoze ku mubano mushya, wowe tuza witonde mu guhitamo inshuti, wowe tuza ushishoze ku mubano mushya. Nk'uko inkweto zose zitagukwira,
niko abantu bose batagukunda banza umenye ukunda iki banza umenye ukeneye iki banza umenye uri muntu ki ubone guhitamo inshuti kubereye cyangwa umwunganizi mushya ugukwiriye byose turabyemerewe gusa siko bitugirira umumaro wowe tuza witonde mu guhitamo inshuti wowe tuza ushishoze ku mubano mushya wowe tuza witonde mu guhitamo inshuti wowe tuza ushishoze ku mubano mushya. Thank you man, urakoze cyane Olivier. Mva ko ngo ari umudivantiste ngo baze kuririmba. Ndashaka kusubira kano kantu gatakaze umwanya wawe. Nugatakaze umwanya wawe uwanirira kuguma ubuzima bw'abantu udakenewe mu wowo ahubwo haranira guha amahirwe abaza agaciro kawe mu buzima bwabo tujya twibesha mu gutandukanya abo dukeneye mu buzima bwacu n'abatadukwiriye byose turabyemerewe gusa siko bitugirira umumaro ye wowe tuza ati no gatakaze. Very nice, ibintu biryoshye cyane, ibintu bimeze neza cyane. Gitwa bwimba, ndashaka ko mbere ko dukomeza ikiganiro ushyiriho icyo twakwita like comment, umuntu sharing icyo kiganiro cye kugira ngo italent ye cyangwa impano ye ikomeze kugenda yaguka imenyekana, you know. Bwimba, ino ndirimbo ni indirimbo iri very deep. Ni indirimbo nini cyane ifite amagambo akomeye cyane. Ivuze iki kuri wowe, isobanuye iki? Wayanditse mu bihe bihe? Nayanditse nari nsoje senior 6 ko ntabwo maze igihe kinini nsoje senior 6 then urumva ifitemo party ebyiri cyangwa se navuga ko story yayo ni ibintu bibiri nakomatanyije mbona birahura. The first thing is yari family. Umuryango wawe. Sinde umenshoninge wari ko byagaragara ko hari umuntu ndimo ndihomaho umuntu wajya kumuvugisha akagira ngo wenda n'ubufasha umukeneyeho kandi atari nabyo umukeneyeho. Yego. Wamuhamagara ko zahereye nyiri no ku ishuri usibye ko nayanditse ngeze hanze. Yego. Byahereye nyiri ku ishuri wajya uhamagara umuntu nagufate. Wakoresha indi telefone akayifata ukibaza ari umufamiri wenda agatekereza ngo ugiye kumwaka amafaranga ya birashoboka abanyeshuri basaba amafaranga ariko ahanini nabaga atari cyo kintu ngamije. Ya so rero ikindi nibyanjye ni love hari ukuntu umuntu ehantu ukamwirukaho mu bigaragara byo ugashyiramo imbaraga zose bishoboka ariko akakwiryaho kwiryaho ngeze aho ngaho ndashima imana bishobora bakeya gufata decision ukavuga uti ndimo ndihoma ku muntu ariko ufite gusanga atari n'uwanjye atari wo mu buzima wa kuko bajya bavuga ngo icyawa naho kijya kandi si na byiza kwihoma ku muntu cyane jyana n'abagendana nawe abatagendana nawe bavya niyo mpamvu navuze ngo kuko narabibonaga ko nimo ndatakaza umwanya ndavuga ngo ntugatakase umwanya wawe urwanirira kuguma mu buzima bw'abantu udakenewe mu wowo ahubwo haranira guha amahirwe abaza agaciro kawe mu buzima bwabo warubabaye ariko ni nkabyo
nyabyo kabisa none se wenda kubyerekiranye kone yamabaje no umuntu wari umfiteho ishingano hari ikintu ya namugombwa ya ngombwagaho cyase namugombwagaho jya kugomba oh anyeretse urukundo rurambu Dore muzehe bana Nubwo ntacyo nabuze Ibanga ni rya babiri Muri babi we Gerageza urukomeze rugwizirwe Nicyo rubereyeho Generalize karibya Nago Jesus Christ. Oh, vous êtes venu pour eux. Uri mwiza, uri gitego. Thank you. Maguruke. Uri mwiza, uri gitego mutarutwa. Mana ya. Ngiradimbabazi. Ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga. Ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga. Thank you. Muze n'ukuri eba merci. Jesus Christ. Gimba, thank you so much. Nabasuhuje. Eh data we. Navuga nti why? Kubera iki? Icara hano wowe. Mana yanjye. Kambeshiza hasi gitari. Mana yanjye. Mva none se bite kubera iki? Ugimba none se rekamanze kuri wowe ko twahanye gahunda uje mu kiganiro VIP VIP nanone. Sasa undi mbere Urezi ko ubushize twari twavuye hano twe unsezeranyije ko cyase twumvikanye ko dufitanye gahunda tuzamfasha kujya kuri RBA. Yego. Noneho ya numva birahari ariko numva nje n'umuvandimwe tugeze mu nzira n'abasista n'abasoje. Yego. Turaganira. Yego. Twumva nako twakoze ibintu byiza ariko ibi twaratekereje turavuga kuti nta kindi kintu twazakora cyiza kirenze kubaje tukamuririmba ifoto ndayikunze pe. Wow, icyo twashakaga. Deni noneho tugeze mu rugo haceho iminsi tukajya tuganira tugeze turavuga ariko reka dukore ibintu turaba twarabanje. Yego. Mbere n'ubundi twagiye kuza no twarasuye cana ariko noneho twaracukumbuye tujya na Instagram tujya na hehe hose dusanga na ahantu hari ibisa nkaho ibindi twakoze dusanga na ahantu biri bisa so turavuga tutireka dukore iki gikorwa uko kitugora cyo kose uko biri butuvune ariko tubikore kora ikintu kitarakorwaho n'undi muntu wese ku nkuru yanjye. Ya nuko byaje rero mukozi kitarigeze gikorwa byo kugusaba ikiganiro ariko twavuganye mubaza uko bimeze iyo gahunda ni twari dufite then mita ngusaba ko bibaye byiza no ku nkuru yanjye nazahagera. Yego. Ariko nagiye kugusaba gahunda y'iyo nkuru yanjye ibi ngibi natekereza nkavuga ngo okay tuzajyayo nzakora interview ariko niyo mahirwe meza yo gukora ibi ngibi. Jesus Christ. Yego. Mane muzenda mugarukaho gato kuko ejo ndi twaravuganye twari turi kumushize twaraje to. Oya yibaze kweri emi yibaze bit ni byiza cyane amakuru yanyu n'ese kubera iki mwongiye kweri n'ese nujuje imyaka ibiri se ukoze inkuru yanjye iyo muri abantu twari cye turabitekereza cyane ko cyagiye twe twaje hano hari ibintu twe twifuje gukora nibyadushobokera mu buryo bw'ubushobozi ariko turavuga ngo turabihiga njyewe nabwimba negera umubyeyi ndabimuganiriza na mwana uzadushyigikire
duherekeze tujye kureba uri muhungu wawe Gerard arangije yumvisha ari wari bati nanye ndamukunda cyane so niyo mpamvu rero turi hano ni urukundo rutugenza nakindi abana barakumbwiye bambwira ko bashaka kuza kukureba abana banje yego ndabwira nti muhumure rwose nzabaherekeza rwose yego nti nange uriya muntu mu bantu nishimira sinzi uko turahuje nange mu bantu nishimira sinabura kuza kubashyigikira ari ukumusuhuza ari ukumwifuriza amahirwe mu buzima icyo mwamwifuriza cyose nange ndi kumwe nawe yego muze nokuru urakoze cyane ubushize mwana yamatsiko ko warampamagaye uri kumwe n'umuntu ariko ntabwo ari wowe eme mwari kumwe ariko buretse gato nanjye guhamagaje telefoni ntiwanyumva oya ariko ntabwo wambwiye kuri eme sibyo wakoresheje indi telefoni bashatse kubiguhisha muze nokuri merci ndishimye cyane none kubona umuntu nka Muzema Kanyaga Abdul numwe mu bantu twakoranye ikiganiro nkishimana namusanze niwe yigeze kunsanga kuri televiziyo Rwanda cyane pe numva ndishimye mwana namusabije kenshi ngo tuzakore ibiganiro rwose rwose muze nokuri ndishimye cyane ubyumve ngo urabinshimisha iyo mpuye na n'umuntu numva nanjye nishimiye biba bishimishije merci vraiment umukozi bikomeye turanezerewe cyane ko ababana rero babaye nk'abankangura bati tugende ndabwira aho munjyana niho nashakaga nanjye kujya nuko maze igihe ntabona turishimye cyane wamusomera aya magambo ari kuri iyo keke As fans, we are celebrating 2 years of Inkuru Yanjye Heart Healer. Heart Healer. Ibyo biriho. Murakoze. So tujya gukora ibi bintu ntabwo ari ibintu byadutunguye. Ni ibintu twatekerejeho ariko biva mu mitima yacu. Wenda ntabwo wabyumva uko twebwe tubitekereza. Turagukunda cyane. Nibirenze bintu twabikora mani dufite ni imodoka dufite ibintu byose twabiguha ariko twagiye uko imbaraga zacu zingana haracyari impano twakugeneye so tugiye kuzigushyikiriza n'ukunda umuntu ujye ubimubwira twakugeneye impano y'umupira umupira wenda nta birenze ariko twabaye nk'abantu baguhanuriye urabona umaze imyaka myinshi cyane uri kuri iyi mihanda uri mukora akazi uhuriramo na byinshi ibyiza n'ibibi kandi n'imbere uracyakomeje of course uracyakomeje so twakugeneye impano y'umupira tusa nk'abavuga ngo imbeho nikakwica uri muri ubu buzima imbeho nikakwica uri mu kazi uzajya uhora uhagaze uzajya uhora wambaye twayanditseho soma inkuru yanjye wahindura ukareba inyuma reka mbisome twese tubyumva ni ukuri mbere yo kubisoma mwumve ko nishimye pe mwumve ko yari surprise ikomeye mu buzima bwanjye mwumve ko mukoze igikorwa gikomeye cyane cyane mana ihanso inkuru yanjye sibyo ndawambara muhita mubibona hanse inkuru yanjye imbere inyuma hanseho nabwo we love you inkuru yanjye YouTube marara thank you so much ibaze uko kano kantu nifuje kugakoresha abantu nyine kwa kubura umwanya ubunebwe iki kutamenya ngo biracahera ibintu nk'ibyo ngibyo ariko mumweze ku mutima so bwimba rero nawe ayicara avuga ati se ko twamugeneye umupira ashobora kwambara dusa nkaho tukoreshe nk'ubuhanuzi duhagaze nko mu gikorwa cya gihanuzi ngo imbeho nikamwice mu kazi none imbeho gute itamwica adafite ijambo reka tumugurire bible iri ni ijambo ndanarikeneye iryo rizaduku niryo ridukura mu bwiza ritujyana mu bundi na nyuma y'ubu buzima iri jambo iyo urigendeye enda bwimba yabikwibwirira cyabavandi ni ukuri murakoze we murakoze vraiment
ni bibiliya yera muri urugendo watangiye cyase umazemo igihe cyanze bikunze uko watangiye nuko byagenze ugezemo hagati ntago ari kimwe yego yeah naho ugeze ubu ngubu nago ari habi naho kwishimirwa kuko niyo mpamvu turi aha ngaha turi hano n'imbuto z'ibyo wabibye niyo mpamvu twifuje ngo twebwe basi twagize amahirwe yo kukugera iruhande tugushimire byivuye ku mutima kandi nubwo tugushimira nitugushimire ngo birangirire aha ngaha tuguhereze inkomezi izagufasha mu rugendo watangiye kandi ukomeje ingi ni imamba igufasha mu rugendo umupira urasobanura ko ukuye kwifubikana mbese nugahure n'imiraba cyase nugahure n'imbeho cyane ngo ikwice cyane ntago uri wenyine kuba waratangira urugendo ukaba warafite ibyo wakoze twe turahari n'abantu bawe ngo tukube hafi kubera ko ibyo ukora ntago byikorera mbere na mbere nibindi byose waba waragayininze nyuma byaje kubera ko wabanje kudukoraho iyo utadukoraho nta kintu wari bukuremo kandi ndatekereza kuba warabikoze sinzi ukuntu nabivuga nakugereranya n'abahanuzi nakugereranya n'abahanuzi cyase umuntu Imana iba yatumye ngo ugende ukore iki ngiki sinzi ngo byaje bite kugira ngo utangire inkuru yanjye wari umunyamakuru ya abantu benshi barabizi ariko ibyo wakoze ntago ari ibintu byoroshye niyo mpamvu natwe twateguye ngo turi guhereze ujye urisoma rikubere inkomezi mu buzima bwa buri munsi mu kazi ahantu hose uri n'abana bawe n'abazagukomokaho n'umuryango wawe izi mbuto wabibye nabo bazazisaru bazazirya igihe runaka waba uhari waba udahari ntago tukwifuriza kuba udahari bizaba ariko sibyo ko bavuga ngo nakuramba kudapfa ariko muri makeya iyi ni intwari ikomeye nubwo buryo ntayisobanuramo ibirenze kuri ibyo ndagukunda turagukunda muzi aragukunda twese ko turi hano kubwa urukundo nta kindi kintu twaba tugamije kitari urukundo n'urukundo urakoze cyane murakoze ni ukuri mugihe arimo kuhashaka ni mu migani 22:4 yego haravuga ngo uwicisha bugufi akubaho uwiteka baraje bakwereke akubaho uwiteka ingororano ye ni ubukire ni icyubahiro ni ubugingo ni ukuvuga ngo imyaka wamaze muri uru rugendo urayizi imyaka umaze kwisura yizi ariko iyo usigaje imbere ntabwo uyizi yego so impamvu iryo jambo dushaka twifuje kusa nk'aho turi guhaye ngo ribe muri wowe ujye urigenderaho guca bugufi kwawe turakuzi uragerageza uca bugufi umuntu wese wahuye nawe nta muntu ndumva kugaya hari abantu benshi twagiye duhura bahuye nawe bagukunda ugerageza guca bugufi kandi ni ukuri izina ryawe nini ariko ibyo ntabwo ubyitayeho uravuga ati niba muhuye n'umuntu uhaye namusuzugura rero ijambo riratubwiye ngo uwicisha bugufi akubaho uwiteka ingororano ye ni ubukire ni icyubahiro ni ubugingo petero yigeze abaza yesu aramubaza ngo ese ko twagukurikiye yesu we tugasiga imiryango yacu tugasiga abagore bacu twebwe tuzagororerwa iki yesu arangije amusubiza ngo mu gihe mukirino hano ku isi muzakubirwa inshuro ijana ngo ariko muzongererwa ubugingo bugize bute buhoraho ni ukuvuga ngo tukwifurije kuba umukire gutunga amafaranga gutunga amazahabu gutunga amafaranga y'ubwoko bwose amadenari amadorari amapawuni n'andi mafaranga naze mugire kwisa kugira ugire n'abantu yego muzehe yego kugira agire n'abantu ntabwo narenze yego murakoze vraiment dore ngaha hisomere utajya ungenere ku muntu nsomera somera ukagira imana haranditse ngo uwicisha bugufi akubaho uwiteka ingororano ye ni ubukire ni icyubahiro ni ubugingo mwakire neza ijambo ry'imana murakoze cyane murakoze vraiment
nanjye reka wenda ngira icyo mvuga ko reka mbaza namara uyu mupira turacyafite impano hano ntago turasoza wikwirukanka muzehe nawe aravuga ati umwana wanjye nta kindi kintu nakora sibye kumusabira umugisha araza kugusabira dusoza ariko aranje avuga ngo inkweto umuntu yambaye inkweto aba ari gukora ivuga butumwa buri ivuga butumwa abantu benshi bazi ngo ni ugusenga gusa n'ubiri guhereza umuntu ikiganiro hano akarira akaruhuka ukamugira inama ukamuhuza n'abantu batamuzi irya no hino ku isi buri mu ivuga butumwa buri kubiba ikintu bita urukundo aravuga ati reka Gerard umushakire ikintu bita siraje n'akantu gato ariko inkweto y'igihuri hanaguye mu byo agenda mu byose Thank you. Murakoze cyane muzehe. Murakoze cyane. Emi. Murakoze cyane. Ugimba. Murakoze cyane. Reka mere kuri Imana ya muzehe. Muzehe arabizi ko ndi umufana we. Merci beaucoup. Kuntekerezaho ibaze aje bigeze gukuza. Ndanabyuka ni kuwa kane. Sibyo? Hari kuwa kane w'icyumweru gishize icyo gihe ntabwo nari nakoze gusa nari nakoze kuri RBA bampamagara nageze mu rugo nk'umurano masaha ya après-midi nyuma ya saa cyenda muzehe wumve ko nishimye kuza hano bwa kabiri uje ku bwanjye numva ari ibintu bikomeye cyane thank you kuri ino mpano twakuze tukumva mu ndirimbo zawe inyinshi turazizi n'ukuntu wumva ukunzwe abajene bajya gucyasubamo indirimbo zawe rubanda niba kakoshi n'izindi nk'izo ngizo izo zose ni indirimbo zadukujije twakunze iz'urukundo ndabyuka ukuntu twigeze kuganira ubwo kuntu ari umuntu wa mbere atunze gitari i Rwanda wumve ko mbyuka kandi twaganiriye kera twaganiriye kera nko muri za 2015 ibyo aribyo byose ni kera cyane wumve ko nyine nikanje kuri kuri bible yego ino bible rero nayo nyikeneye cyane hari umuntu twaganiye mu minsi yashize noneho namubwiraga nti kubera kumva inkuru ziri negative cyane z'ibintu bibabaje ugeraho no kumva nyine ntabwo wishimye kumva nawe ntabwo uri positive nkumva jyewe wa mbere y'inkuru yanjye atandukanye nanje wo mu nkuru yanjye nyuma y'inkuru yanjye byarahindutse byanze kunze petita petit kandi abantu bagendaga bimbwira ati rwemo ibyo bintu wishoyemo byo kumva amaganya y'abantu ziko bizagusenya nkumva ni blague iyi ni impano rikomeye mwari mubizi bwimba niwe wayimpaye thank you urakoze cyane ni umutipe uri talented nagiye no kuri channel yawe bite nuko numvaga yandimbo ya yankuruye mbere nabihangana ufiteho wabishyizeho ngo komeza utere imbere wumve ko nishimye niyo foto ni ikintu gikomeye cyane mwarakoze papa wanjye yakundaga gufotora sibyo ntabwo ari umufotografe ariko mu rugo twe dufite apareye yakundaga gufotora I think ko n'ibintu by'itangazamakuru ushobora kuba mbimukora nubwo atabaye umunyamakuru ari ifoto mfite mu rugo iwanjye afite apareye nyine yambaye na costume ndabuti nzifotoza nayo ifite igikoresho kimwe cy'itangazamakuru none mwabikoze emi kubatekereje ikintu kintu uri imfura thank you so much imana iguhe umugisha nibyo nujuje imyaka ibiri mu kwa cyenda izaba iyi myaka itatu ibihumbi 280 bimaze kugera kuri by'abasubs bimaze kugera kuri channel bakora subscribe thank you so much emi wumve ko nishimye cyane uri umusore w'ifura ukomeza ubifura cyane thank you so much mana ugumugisha nari navuze ngo ibi bintu byaratugoye kurabizi ko mu cyumweru cyatambutse twaje hano turakubura turangiye turihangana turavuga ngo ariko tuzabikora ngeze mu rugo bw'Imana ngo mana ni wowe watumye bino bintu tubitekereza ndakwinginze
udufashe bisohoze bijye bibe nkuko tubishaka kuko urabizi ko kubona muzehe nago byoroshye abari mu kazi ikindi urabizi no muri gent abakenewe n'abantu benshi kumagurutsa nago byoroshye imana igumugisha kuba waranyumvishe ukaza n'ukuri yaranyumvisha araza kandi ntago babyoroshye kugira ngo umubone kugira ngo ze hanafate uyu mwanya arafite gahunda ku kibuga cy'indege arayisubika arabana arari buherekeze arayisubika kubera iyi gahunda yawe yambwiye ko anagukunda rero nenabwo imana ngo ningera hano nkabona birabaye nzayishimira kandi ijambo ravuga ngo guhiga umuhigo n'uwuhigo ribitwa no kutagira ute no kutawuhiga ngo ambaza ngo ndayishima gute bwimba araza kumfasha aririmbaye ndirimba ngo akawa kabonye mana nta bintu byishye nshima imana nkora ikintu nayisezeranyije nayo irushaho kunezerwa ubundi tuve mu bwiza tujya mu bundi rika tutu Olivier bukupye gato dutunganye atagiye Olivier okay emi uranasetsa wabuga nuririmba buryo bwa gisirimu akira tukiye ari ukuntu abahanzi bafata ibintu bakabihindura bakabihogoza numenye byari byo usana bishobora akawa kabonye mana giratigaza kuri eh usuri bitagasa mana ishoboze mbibashe kuko ibintu navyo bigoye nakide akawa kabonye mana muranyikiriza nta okay obi akiye kabonye mana tujye kuririmba nubwo utashyama ibintu ndagushaka ibintu bya gisirimu nyine byubaha imana si uko ibyo gisirimu bitubaha imana ariko hari ukuntu abahanzi bafata indirimbo zo mu gitabo bakazihogoza ngo kayoberwa ibyo ari byo ngaho ayiwe akawa kabonye mana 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 ayiwe akawa kabonye mana akawa kabonye mana akawa kabonye mana iraha iraha yanje we iraha Irahawe Iraha Imana we tuyishime we irabikoze Geradi wacu we twamubonye we Iraha Imana we Haleluya Mana ishimwe Ehana murakoze cyane Byanye ndabishoje Mana ushimwe cyane ndanezere ku kintu ukoze uyu munsi icyubahiro ni cyawe kandi kuva isi gitangiraho zuri Imana uyu munsi urakitwa Imana n'igihe kizaza uzahora uri Imana wavuze ko icyubahiro cyawe uzagihorana iteka kubwo icyubahiro cyawe rero ibyo twifuje birabaye mwami umuja wawe cyangwa se umuhungu wawe Gerard twamusanze twamubonye yishimye ukomeze kudushoboza no kumukorera ibindi mu izina rya Yesu mva murakoze cyane no kuri Imana mwumve ko mwiyongere mu nshuti mfite cyangwa mu nshuti nke mfite Uwiteka nje imbere yawe nciye bugufi Fite byinshi byo kukubwira ariko reka mitemo kimwe Haleluya Sukwamarira yashize Sukwibibazo birangiye N'umutima unyuzwe Ndanyuzwe mu mutima wanjye Fite inderembe bihombe Narindi jambo nshaka kuvuga usibye rigushima Ndanyuzwe mu mutima wanjye Fite inderembe bihombe Narindi jambo nshaka kuvuga usibye rigushima Narindi ijambo nshaka kuvuga usibye iri gushima narindi
ni jambo nshaka kuvuga usibye iri gushima. Amen. Shimwe mwami we. Ariko muri kumva ino mpano yitwa Bwimba mu gikuri ya cano ye ni umuhanga bikomeye cyane. Muze ino mpano yumvise arabizi nari ndimo kubiganira na mukuru we ndavuga nti uyu mwana mu bihe biri imbere azaba akaze cyane mu muzika muri muzika n'amagambo ye meza ni iki ewa ndacyane rwose agati gaturike akandi kamera aririmbiye ashaka muze ajye kuririmbiye wumva ushaka ehe ijambo ye turi twe iyo mikoro noneho wanyeretse urukundo rurambuye mukuri naranyuzwe pe nubwo ntacyo navuze ibanga ni ry'ababiri gerageza urukomeze rugwize impuhwe nicyo rubereyeho naruhariye igicumbi mu mutima ugukunda nta kizaruhungabanya uri mwiza uri igitego mutarutwa uri mwiza uri igitego mutarutwa ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga ubwitonzi n'ubugwaneza nibyo bikuranga. Merci beaucoup. Niho abitangije bisoza. Ndashimye ndishimye cyane. Ndumva umunezero ari mwishye mu mutima wanje. Ndabanza gushimira Gerard. Thank you so much. Imana iguhe umugisha. Kandi courage. Yakoze. Ibintu ukora ni byiza. Bikora ku bantu benshi abuzi na butazi abo muri iki gihugu ndetse no hanze yacyo wambukiranyije imipaka kugera n'ukuri. Icyo nakubwira muri uyu mwanya baho urakoze wongere ubeho ubeho mu kubaho kw'Imana. Imana ikomeze kukubakira niyo yubaka ikomeze kuguha imigisha. Iyo nza kuba jambo tuyijabira aka kanya njyewe emi nakabaye nguhundagazaho ibihumbi ariko ndatega zivamo ndatinya no guseka ngo amenye atagwa nk'uko nta kintu mfite ariko icyo mfite ni iri jambo rivuga ngo baho. Nujya ugera mu kibazo ry'ubwira ijuru uryibutsa imirimo Hezekiya Imana yigeze ishaka kumucyura arangije agivure abwira Imana ngo mana nakoze ibi n'ibi nafashije abanaba nagize gutya Imana yangije mwongera imyaka 15 yo kubaho. Nawe rero nujya ugera mu kibazo ukabona ibintu byanze bijya bibaho nta muntu uhora afite hari igihe byanga amafaranga akabura cyangwa se n'ibindi bintu byinshi jya wibutsa Imana ibyo ukora. YouTube ati Imana ba emi ndabashimisha n'ukuri badushimisha sinanarebye inkuru yanjye mu biganiro kwanditse n'ibintu kuri televiziyo ndagukurikira no kuri radio mu biganiro byawe rero icyo nakugana navuze ibintu byinshi baho mu kubaho kw'Imana uzabyare wororoke nk'umusenyi ku nyanja kandi umuryango wawe uzakomeze wororoke abana bawe bazagira ubwenge nk'ubwo Salomo yari afite bazagire gutinya Imana nk'uko Yobu yayitinyaga bazakomeze babeho kandi uzasaze urame uzarame imvi zirinde ziburuyenzi ugikora uyu murimo kandi ukora umurimo w'Imana. Imana iguhe umugisha. Ikindi navuga uyu mwana w'umuhungu ni Bwimba tuva iwacu tutuye iwacu Nyagatare niho tuva turaturanye ni inshuti yanjye cyane twariganye ariko nge ni mukuru kuri we n'ubwo wanansumba n'umuhanga azi kuririmba Gerard
uyu mwana uje umugira inama arigeje cikineje kandi afite impano nziza bwimba warakoze kwemera kuririmbwa kurikira umuhamagaro kandi urukundo rumubamo ntirusanzwe uzakomeze gukunda abantu ndetse no gukunda imana mu bintu byawe byose uje ubanza imana imbere papa we ntago naza nambona icyo namuvugaho ariko uyu ni umubyeyi yigeze nigeze nzana sister wanje papa cyagi bamwita Agnes yari yavuye mu bintu by'umuziki muzi arambwa ngo kuraje mukobwa wanjye amuhuza n'umuntu uyu munsi mushiki wanjye ari gukora ibintu byiza mu bungu bu hari indirimbo bagiye gukora yo kwamamaza is excellent president wacu we na gisupu supu zayibona nzayigushiyaringa ni papa muzehe wabimukoreye so ndamushimira kuba yemeye no kugendana nanjye akaba yaje hano tukaza gushyigikira Gerard Imana iguha umugisha numva nta kindi navuga ndashimira n'abantu bagukurikira Imana ibaha umugisha ku bwayo maya mega yanyu kuri yo wifi yanyu kuri uwo mwanya wanyu muha Gerard mukareba ibikorwa bye mukabikurikira n'abatarakora subscribe muyikore mukomeze gukora share ndetse ibikorwa byukomeze kugera kure tubimufashijemo Imana ibaha umugisha wo muri mu bihugu byanyu mbasabye umugisha uturuka ku mana utabyara byare mu izina rya Yesu uwabuze urubyara byare uwabana bananiye Imana ibagarure bongere babana mu rugo Imana ibagirire neza muri hose afite depression ikire mu izina rya Yesu Imana ibaho umugisha turabakunda cyane numva amagambo yange arayo icyo narenzaho udusuhuriza umuryango wawe narasoza akabaza ne ya keke dukate akantu gato reka tukatire hariya nacyo Olivier tujyane hariya. Papa se kadashaye kugira. Ah okay. Ntacyo kibazo. Mu mano mufate mukomeze mushyeme imbaraga. Yego. Mushyeme imbaraga. Eva. Thank you so much.